banyarwanda abanyarwandakazi mwongeye kwirirwa. Uyu munsi turi kumwe n'abatumirwa muramuzi, ni Padiri Jean Bosco arabibwira. Tugiye no kuganira ku bikomeza kubera mu Rwanda, ku byo FPR ikomeza gukorera abanyarwanda n'ingaruka zabyo. Ubwo reka tubibwire, reka abibwire maze dukomeze tuganire. Murakoze. Murakoze Madamu Claudina, mwaramukanye Imana bakunzi bacu, nshuti mudukurikiye kuri radio. Twongere twibuke kandi twibukiranye dusabira umuvandimwe wacu watuvuyemo, akaba yaradusigiye n'uyu muyoboro kugira ngo dukomeze dutabarize abanyarwanda, dutabarize isi, kuko isi yugarijwe n'abagizi ba nabi, yugarijwe n'abantu bitwara nk'ibisimba mu bandi, bitwara nk'inyamaswa, bitwara nk'ibihindugembe nk'uko dukunze kubivuga. Nk'uko mwambwiye rero, je nitwa Padiri Yohani Bosco Nsengimana Mihigo, ndi umupadiri w'umunyarwanda, nkaba ndi umumisiyoneri muri Argentine. Yego, abashaka kumenya, ndumva mvuka mu Gisaka, Izaza, naho ngaho ndumva ari byo bihagije nko kugira ngo tumenyane. Sinzi niba hari ibindi mushaka kumenya, hari ibindi mushaka kumenya nabyo mwabimbaza, ubundi tugakomeza ikiganiro, tugira ikiganiro cyiza ku bari kutwumva ubu ngubu n'abazadukurikira mu bindi biganiro. Murakoze. Murakoze Padiri. Turi kumwe n'umuvandimwe Faustin, nawe mumaze kumumenyera kuri radio yacu televiziyo Ubumwe. Mbere yo gutangira ikiganiro, nasabaga abagikurikiye gushyiraho like, kucyoherereza abandi nimumara kucyumva, ndetse no gushyiraho commentaire y'ibyo twakwameriyora, kutubaza ibibazo ndetse no kutwungura ibitekerezo. Twinjiye mu ngingo nyamukuru rero yaduteranije uyu munsi. Tumaze ubu ngubu kumenya amakuru ya nyayo akuwe ahantu hizewe y'ibirimo kubera muri Mozambique, uburyo FPR yitwaye, uburyo irimo kurigisa abantu, ikabajyana ikabita ngo bimwe ikabihakana, ubundi ikavuga ko ngo hari imitwe y'iterabwoba y'aba Islamiste ngo iri muri Mozambique, ngo ushaka kujya gukurayo, ndetse mukaba mwaramenye ko yibasiriye abayisilamu mu Rwanda muri iki gihe. Ayo makuru rero tugiye kuyabaha ku buryo burambuye kandi ku buryo twebwe aho twayakuye twizeye neza. Reka tubibagezeho. Umuvandimwe wacu Faustin, niba hari icyo wabivugaho, hanyuma natwe turakomeza tubibagezeho. Murakoze Claudine kuba umpaye ijambo, kandi nkaba mboneyeho akanya ko gusuhuza Padiri, kuko ni ubwa mbere hari tugiye kugirana ikiganiro, kandi ndamwishimiye, ndamukurikira cyane. Nkaba kandi nizera ko azakomeza kujya aganiriza abanyarwanda nadukomeza no mu isengesho, dore ko ari nawo muhamagaro we, ntazahite kuba muri Argentine gusa, natwe ajya twibuka. Nkaba rero mu by'ukuri jambo mumpaye ikibazo ngiye kuvugaho ntabwo nagicengera cyane, kuko cyadufata amasaha n'amasaha. Ni ukukivuga muri make ku kibazo kijyanye n'intambara cyangwa se imirwano iri mu gihugu cya Mozambique, mu ntara yitwa Cabo Delgado. Iyo ntara ikaba yegeranye n'igihugu cya Tanzania. Intambara muri ako gace ikaba yaratangiye mu mwaka w'ibihumbi 2017, hashize imyaka 3. Ariho hatangiye ibintu by'imirwano byo gukura abaturage mu byabo. Ariko mu by'ukuri ikibazo gikomeye muri iriya ntambara ni uko abanyarwanda ntabwo bakurikira cyane ibihabera. Abaturage bo muri Mozambique ntabwo bazi ibiri kubera hariya, iriya ntambara uko yaje, bimeze gute. Ibyo ni ibibazo bigomba kwitonderwa, abantu bagashishoza bakavuga batese ibintu byaje bite, bimeze bite. Wenda abantu babivugaho gakeya ku makuru tuba twabonye hano kuri radio televiziyo Ubumwe. Hari ibyo atubwiraho, atugaragarizaho, ndetse
ayo makuru akaba ari no mu bihugu by'abaturanyi, cyane cyane aho twakugiye ni mu gihugu cya Tanzania ndetse n'igihugu cya Uganda, no mu binyamakuru bimwe na bimwe aravugwa, ariko amenshi akaba ari mu nzego zishinzwe umutekano z'iperereza muri ibyo bihugu. Ariko noneho n'abanyarwanda ubwabo bakaba bari kuvuga ayo makuru, bavuga mu ntamatama bafite n'ubwoba bwinshi, ariko ikibazo kikaba kitoroshye. Ikibazo ni cyoroshye wenda ku buryo nabivuga mu magambo make mvunaguye, nuko ikibazo cyatangiye gitangijwe n'u Rwanda, uburyo iriya ntambara iri kurwanwa muri kiriya gihugu cya Mozambique, muri iriya ntara ya Cabo Delgado, huye n'uburyo bumwe intambara yo muri Congo yagenze. Intambara yatangiye mu mwaka w'1996 ya FPR, ubwo yateraga Congo yifashishije umutwe w'abakongomani yavuga ko barwanya ubutegetsi bwa Mobutu, mu by'ukuri ari inkotanyi. Icyo niko byagenze. Hanyuma indi ntambara yabaye muri Congo yarwanywe nabwo n'inkotanyi, ariko bikitwa abakongomani. Uretse ko byanakomeje, hari iriya ya Nkunda, ariko cyane cyane indi yasakuje cyane ni ya M23, uriya mutwe wa M23. Mu by'ukuri zari ingabo z'inkotanyi ziri kurwana, ariko zikavangwa n'abakongomani bitwa gutya bavuga n'ikinyarwanda bitwa M23. Hariya rero muri Mozambique naho ni uko bimeze mu by'ukuri, uretse ko Mozambique iri kure y'u Rwanda gato, navuga gato kuko hanyuzemo igihugu cya Tanzania n'u Burundi, ariko ubundi uburyo bwakoreshejwe muri Congo nibwo buryo buri gukoreshwa muri Mozambique. Ikibazo rero cyo muri Mozambique cyatewe n'ikibazo cyo muri Congo. Mu by'ukuri kiriya kibazo cyo muri Congo mu mwaka w'2012 nibwo perezida wa Tanzania Kikwete yavugaga ko mu by'ukuri ikibazo cyo muri Congo kitagomba kurangizwa n'intambara hagati y'u Rwanda n'abatavuga rumwe nayo, cyane cyane FDLR. Icyo gihe Kikwete yatanze igitekerezo, yagitangiye mu muryango umwe bwa Afurika, avuga ati u Rwanda rugomba kugirana ibiganiro n'abo batavuga rumwe narwo barurwanya, ndetse na Uganda ikavugana n'abatavuga rumwe nayo, kugira ngo amahoro aboneke mu karere. Icyo gihe igisubizo Kagame yatanze ni igisubizo giteye ubwoba, kuko yavuze ko Kikwete azamukocora, noneho ko adashobora no kuganira n'abo bantu bitwa aba FDLR, abo bantu bitwa abahutu, ko atagomba kuvugana nabo, ko Kikwete watinyutse kuvuga iryo jambo, ko Kagame yaryumvise akicecekera, ariko akaba ategereje kuzashaka ukuntu azamukocora. Ikibazo rero mu by'ukuri cyavuye muri Congo kizaho ngaho. Ubwo kigeze kuri Kikwete ikibazo cyagenze gahoro, ariko Kagame ashaka uburyo nyine azakocora Kikwete. Amakuru rero yagiye agaragara nuko Kagame yashatse kugerageza gutera Tanzania, abinyujije mu Rwanda ku mupaka, abona bidashoboka, abona Tanzania byamugora, ahubwo yiga amayeri yo guteza umutekano muke muri Tanzania, kugira ngo ahere kuri uwo mutekano mukeya, noneho abone uko akocora Kikwete. Ayo niyo makuru azwi, kandi azwi n'abantu benshi, azwi no ku mbuga nkoranyambaga aravugwa, no muri Tanzania aravugwa mu binyamakuru, no mu karere k'ibiyaga bigari, ibyo byo birazwi. Ariko noneho ikibazo cyakomeye mu mwaka w'2015, ubwo habaga uburyo bwo gushaka guhirika ubutegetsi mu Burundi. Iriya kudeta yarase, noneho iriya kudeta ikaba yarateguwe na Kagame, ariko ashaka uburyo yabona inzira yo kugana muri Tanzania. Kudeta rero y'u Burundi yararase, imaze kurata, noneho haza ikibazo cy'uko abayishatse kuyikora, abagerageje bahungiye mu Rwanda. Noneho u Rwanda rugerageza gushaka gutera intambara i Burundi, ruhamagara abaturage kugira ngo rubonemwo abasirikari, noneho rufata ubutegetsi vuba vuba, n'imvura ubwo rutangira kuziteza i Bujumbura, u Burundi bwihagararaho. Ariko hazamo ikibazo gikomeye, kuko Tanzania icyo gihe yavuze ko
u Rwanda nirutera u Burundi ruzayitabara, ikibazo kirushaho gukomera cyane. Noneho cyarushijeho gukomera, bibyara Rwaserera, ndetse na Uganda bizamo, baravuga ngo buriya ngo Uganda nayo ishyigikiye u Burundi kuko Museveni yashatse kujya mu kibazo cy'u Burundi, birakaza u Rwanda. Ubwo ni ibintu birebire byagiye bigenda gutyo. Ubwo noneho Kagame abonye iby'u Burundi bitari kwihuta kandi Tanzania ivuze ko igiye kuzatabara u Burundi, nibwo hatangiye ikibazo. Mu by'ukuri cyatangiye cyane cyane mu mwaka w'ibihumbi 2016 ugana mu w'ibihumbi 2017, hatangiye ikibazo cyo kunyereza abantu b'abayisilamu mu Rwanda. Icyo gitekerezo kikaba cyaragejejwe ku bayobozi bakuru ba Isilamu yo mu Rwanda, bamwe baracyemera abandi baracyanga. Icyo gitekerezo kikaba cyari gite hafashwe abasirikari bakeya b'inkotanyi babitojwe b'umwuga, bacengera muri Tanzania, mu ntara iriya ku mupaka wa Tanzania na Mozambique, hariya ntara ya Cabo Delgado. Abo bacengezi b'abasirikari b'inkotanyi, iki cyari kibajyanye cyane no kubyutsa imvururu kuri uriya mupaka. Hanyuma kugira ngo bishoboke, kuko hariya hantu iriya ntara irimo abayisilamu benshi, bagomba kwifashisha abayisilamu, nibwo igitekerezo bakigejeje ku bayisilamu bo mu Rwanda. Bamwe baracyemera abandi baracyanga. Abacyanze baranyerejwe, bakaraswa, bakicwa, imirambo ikagaragara. Abandi baranyerezwa, boherezwayo kujya gukora icengezamatwara ya Kisilamu, noneho no kujya gukora ibintu byo kumvisha abantu ko bagomba kurwana, cyane cyane ko iriya ntara yari ifite ikibazo cyerekeranye n'ubukene. Ubwo rero noneho hanavutse n'ibibazo bya peteroli, cyane cyane ikibazo cya gaze hariya muri iriya ntara. Ikibazo cya gaze cyaje, mu by'ukuri umushinga wo kubyutsa imvururu hariya waratangiye. Ikibazo rero uko cyakomeje kututumba, nuko havutse umutwe wo kurwanya ubutegetsi. Hanyuma haza byo kubeshya bati ni leta ya Kisilamu, ariko ibimenyetso birabura. Hakoreshwa ibintu byo kujya gushakisha abo bayisilamu n'amakuru yo kumenya nimba ari byo. Nta kimenyetso kugeza ubu kiragaragaza ko leta ya Kisilamu iri inyuma y'abari abivumbuye muri Mozambique. Noneho Mozambique, perezida waho abonye haje izo mvururu, abantu bari kuva mu byabo, abantu bari gupfa, yitabaje Abarusiya. Umutwe witwa Wenger w'Abarusiya, ni ukuvuga ni abacanshuro b'Abarusiya ariko bafashwa na leta y'Uburusiya. Baraje bageze aho ngaho bashakisha abo barwana nabo barabagwa. Muraduhamagaye ngo tuze turwane, turi kubona ni abaturage, nta ntwaro bafite, muravuga ngo turwane, turarwana nande? Twebwe dufite ibikoresho, dufite za drone, dufite imbunda zikomeye, dufite abo turwana turababura. Nibwo bigenderaga. Noneho abakozi ba sosiyete ya Total yagombaga gucukura iriya gaze hariya, uretse ko nta nubwo iriya gaze igomba gucukurwa hariya ku cyambo cya hariya, kuko ayo n'andi mateka nayo, kuko hajemo n'Abanyamerika bafatanyije n'Abafaransa. Bamwe bakavuga ngo bazayinyuze i Mombasa cyangwa i Dar es Salaam, abandi bakavuga bati oya, icyambu muzagishyira no muri Mozambique, n'abakozi bo Mozambique babona akazi. Hazamo izo mvura, ariko Abafaransa bo bakaba bafite gahunda yo kuvuga bati kuyinyuza Mozambique birahenda, ko Dar es Salaam na Mombasa birahenda. Harimo ikibazo cy'umutekano muke, hashobora kuba impanuka, hashobora kuba se icyerekeranye n'ibyihebe, cyangwa se abantu bacokoza amato bikaba byakanduza ikirere n'ibiki byose. Ati biranahenze, ati byiza nuko twebwe twayicukura, kuko izacukurwa mu nyanja, twayicukura mu nyanja tukajya kuyivomera muri Mayotte. Mayotte rero ni ikirwa cy'Ubufaransa.
abanyamerika babibonye gutyo imigabane yayo bayikuramo bayigurisha bayiha igihugu cya Portugal, cyane cyane ko icyo gihugu cya Portugal aricyo cyakolonije Mozambique. Ubwo abanyamerika bagiye ku ruhande, ubwo mu kujya ku ruhande rero niyo ntambara yakomeje gukara cyane. Mozambique itoza ingabo za Portugal itoza ingabo za Mozambique zinanirwa iyo nyimvumbagatanyo cyangwa iyo ntambara, abo bashoje intambara bazanye abarusiya nabo barabananiwe. Noneho Kagame mu mayeri ye no kumvikana n'abafaransa ati ngewe kiriya kibazo ntagishobora, kuko yarabizi azi neza bari kugiteza, ati ngewe kiriya kibazo kiroroshye cyane ntagishobora. Perezida wa Mozambique kuko afite ikibazo cyo kugira ngo acukure iriya gaze, cyane cyane ko n'abafaransa bavuze ati nimba utazanye amahoro hano, ibyo byo kuvuga ngo hano twahashyira icyambu cyo kugira ngo tunyuzeho mu igaze ati ntibishoboka. Nibwo yaje gushaka Kagame ati babarira uze mfashe tubyumvikaneho. Kagame rwose yahise abyumva vuba vuba, uretse ko n'abafaransa nyine bari inyuma bati ubwo Kagame yabishobora dukora akazi, icyo wadusaba cyose twakiguha, ariko amahoro agaruke hariya. Ubwo rero Kagame mu kwezi kwa karindwi k'uyu mwaka niho yohereje abasirikari 1000, ariko mu by'ukuri bari barahageze mbere hari harageze abasirikari barenga 500, ndetse n'abo ngabo bari mu byihebe, muri abo ngabo bateje izo mvururu nabo barimo n'abasirikari b'inkotanyi. Mu kugerayo rero mu kujya kurwana, mwumvise ko n'ubu amakoroni yahari, babandi barwana bagiye nk'umuyaga, abantu ukumva ngo inkotanyi zahafashe, umujyi zawufashe, uturere utuntu tuzadufashe. Icyagaragaye cyo nuko babandi barwana, babandi bayoboye abo bivumbuye, abo bita ibyihebe, ni inkotanyi zavuganye na bene nabo bati nimuva aho ngaho tugiye kuza mujye muri aka karere, bakahajya. Abandi bati turahafashe. Kagame rero akaba yarabikoze yihuta cyane kugira ngo atanguranwe n'ingabo za Mozambique za SADC, kugira ngo izo ngabo za SADC zitahagera mbere, zikaba zafata bantu b'abanyarwanda bavuga ko bivumbuye zigasanga ari abanyarwanda. Byabaye ngombwa ko u Rwanda rwihuta mbere kugira ngo nibageraho bategure icyo nakita mbese bategura urubuga rwo kugaragaza ko u Rwanda rwabirangije hakiri kare. Ubwo ikibazo cyagaragaye nuko u Rwanda rwavuze ko rwabohoje uturere twose, kugeza ubwo Kagame yagiyeyo mu cyumweru gishize avuga ati twatubohoje. None se abarwanaga bagiye, icyo nicyo kibazo. Ubwo hari amahurizo ubu ngubu, noneho hari amahurizo 3. Ihurizo rya mbere rifitwe na Kagame, kugaragaza abantu barwanaga aho bagiye. Waravuga ngo ni mu mashyamba se hehe tubasangeyo, ntabagaragaza. Noneho bakibaza bati abantu bazimiye, mwabakuye ahangaha se mu Rwanda nta mirambo. Icyo ni ihurizo Kagame ari kurwana naryo. Ubu ngubu abantu banyerezwa mu Rwanda, nk'ubu tuvuga kuwa mbere w'iki cyumweru, biravuga ko muri gereza ya Cyangugu hari abanyururu 250 banyerejwe batazi iyo bagiye. Hari n'abandi bantu b'abasore bagenda bafatwa mu mujyi wa Kigali no mu tundi turere bakabanyereza, ndetse ntibanyereza n'abasore gusa, n'abandi barabanyereza. Ariko iyo ufite imbaraga ntibari kumenya aho wagiye. Abadafite imbaraga rimwe na rimwe bakabona imirambo babarashe, cyangwa se bakabarekura babaye ibimuga, barabakoreye iyicarubozo riteye ubwoba. Noneho abandi bo bakabura, nta mirambo iboneka, ntabwo ubona aho bagiye, nta nubwo leta ivuga ko abo bantu iricecekera. Inkotanyi zicecekera zikavuga ziti ikibazo cyo kunyereza abantu zaracyemeye, ni uburyo bwazo zikoresha, aho zibajyana nicyo zibakoresha, nizo zikiza. Ariko ikimaze kugaragara cyo nuko abo bantu bari kunyerezwa bajyanwa mu mitwe, bagifite imbaraga bajyanwa mu mitwe
iriya mitwe irwanya ubutegetsi muri Mozambique, muri iriya ntara ya Cabo Delgado, kugira ngo bizagaragare ko abanyarwanda b'impunzi bagenda bagahunga bagacika bakavuga ngo barabanyereje kandi ari ukubeshya ko ari bo bari guteza umutekano muke muri kariya karere, kari byo byihebe. Icyo ni intego ya mbere. Kavuga ati wenda SADC izabafata, wenda hari ukuntu byazagenda bikamenyekana, bizagaragare ko ba bantu bazimiye bakabeshya bakaduharabika leta yacu ko ngo tunyereza abantu ari bo bagiye kuba ibyihebe hariya. Icyo ni cyo kintu cya mbere Kagame afite. Ikindi cya kabiri baravuga bati imirambo, kuvuga ko wafashe aho hantu imirambo iri he? Imirambo nuko bari abantu banyerezwa bazicwa, uyu muntu yishwe ntabwo ushobora kuvuga ngo ni umwene gihugu uyu n'uyu, ntabavuga ubona umurambo gusa w'umuntu, bakabiciraho bakavuga ati dore imirambo y'aba bantu ngiyi, dore ibya byihebe twabyishe twabimaze. Ubu ngubu bavuze ko ari 100, ngo imirambo y'abantu ngo bagaragaje ngo ni 100, ngo noneho ngo abasirikare b'u Rwanda bo ngo b'inkotanyi ngo batakaje abantu 4. Abantu 100 bakavuga ati none se abantu 100 nibo bafashe intara iruta u Rwanda inshuro 3, abandi bari he? Icyo ni ikibazo. Ubu rero hakaba hari iryo hurizo rya Kagame ry'ukuntu azerekana imirambo y'abo bantu bateraga umutekano muke aho ngaho, bikaba bitangiye kugaragara ko abantu bari kunyerezwa bari kujyanwaho bakazajya kwicirwa hariya bivuga ko ari ya mirambo. Abaramuka bafashwe bikagaragara ko ari bya byihebe cyangwa se b'abahutu barwanya ubutegetsi mu Rwanda babeshya ngo babanyereje, bagiye gukora iyo ntambara muri Mozambique. Iryo ni ryo hurizo, niwo mutego Kagame arimo. Ariko Tanzania ayo makuru tuzi ko yazi na Uganda irayazi. Niyo mpamvu Museveni mu byumweru 2 bishize mu kiganiro yagiranye na France 24 na RFI yavuze ati bariya bateza umutekano muke muri Mozambique nta nibo bawuteza muri Congo. Ibyo byihebe ni bimwe, ati twebwe kujya kubirwanya muri Mozambique tuzabirwanyiriza hano muri Congo. Barabizi neza ko inkotanyi arizo ziri kudurumbanya kariya karere muri Mozambique zikoresheje abanyarwanda b'inkotanyi, zinakoresheje n'abo banyarwanda bashimutwa bakajyanwayo. Ni ukuvuga bazabica, abafashwe bavuge ko ari za mpunzi z'abahutu zirwanya ubutegetsi ziri gutera ibibazo muri Mozambique, bityo bitange n'uburyo bwo kurwanya izo mpunzi zose aho ziri. Ayo mayeri rero yaramenyekanye cyane ko bamwe mu nkotanyi n'imiryango yabo batangiye gusakuza batera hejuru bavuga bati twamenye ko abasirikari bacu mutabajyanye mu gisirikari kurwana hariya, mwabajyanye mu mitwe y'izo nyeshyamba. Abasirikari bacu b'abanyarwanda bagiye kugwayo, bamwe ni inyeshyamba ziri kurwana n'abasirikare babo bose ari bamwe. Ukibaza rero uwo mutwe wa Kagame ari uwuhe, bikakuyobera. Ubu rero hatangiye igikorwa cyo kuvuga ati noneho rikaba bareba uburyo Tanzania, kuko nayo yohereje ingabo muri Mozambique ariko yo izishyira ku mupaka wayo. Noneho ejo bundi habaye inama ya Total. Mozambique isaba Total kugaruka kuza gukorera hariya muri iriya ntara. Ati umutekano waragarutse, twazanye n'abanyamakuru mpuzamahanga, ni murebe umutekano urahari. Noneho Total irazira bati nimba umutekano waje nimutubwire abo ngabo bawuteraga aho bagiye. Ntabwo twebwe dushaka kuzana abakozi ngo nitubazana bakamara kwicara aho ngaho twongere dufate gahunda yo kubakurayo kubera ko umutekano wabaye muke. Nimuduhe icyizere kigaragaza ko umutekano wagarutse, ko abo ngabo batezaga umutekano muke mwabafashe, mwabarwanyije se mwabishe, mubagaragaza. Iryo ni ihurizo Kagame afite, ni ihurizo
Mozambique ifite perezida wa Mozambique. Noneho Kagame na Mozambique bakavuga ngo bagiye mu mashyamba. Noneho Total ikavuga ati nimba baragiye mu mashyamba rero nta mpamvu yo kugira ngo tuze kuko bazava mu ayo mashyamba bongere batubuze uburyo. Iryo ni ihurizo. Noneho SADC iravuga iti ubwo bari muri ariya mashyamba ku mupaka wa Tanzania na Mozambique, twe tugiye kujyana ingabo za SADC ku mupaka wa Tanzania na Mozambique tugota mu mashyamba aho hantu abo bantu bahungiye. Ariko u Rwanda rwanze ruri kuvuga tuti ahubwo ubu ngubu rugiye kongera kohereza abasirikari 700 ngo abari bo bajya kuri uwo mupaka ngo kugota mu mashyamba ngaho ngo aribo babakuye naho bari kubera iki? Kuko bafite ubwoba bw'uko Tanzania nijya hariya n'ingabo za SADC bashobora kuzafata b'abanyarwanda b'inkotanyi kandi bakazababwiza ukuri. Icyo ni cyo. Icya kabiri, u Rwanda rurashaka ngo rujye hariya none ruzavuye ngo basohotse muri ya mashyamba bagiye muri Tanzania. None cya kibazo cyo guteza umutekano muke muri Tanzania gihite gishoboka, none intambara yimukire muri Tanzania ive muri Mozambique. Iryo ni irindi hurizo bafite. Ubwo rero ubu ngubu hari impaka hagati ya SADC na perezida wa Mozambique uriya Nyusi na Kagame yo kuvuga ngo ingabo zigomba kujya ku mupaka kugota mu mashyamba ni izandi. SADC ati turahajya, Kagame ati ahubwo ndongera abasirikari ariko bari nyuhajya. Aho ngaho hari ihurizo bitewe nuko ayo makuru bayaziranyeho. Icyo ni ikibazo kimwe. Ikindi kibazo gihari muri ya ntambara ni ubutegetsi bwa n'abanyepolitike muri Mozambique. Abaturage batangiye gutera hejuru. Babati none se ko muvuga ko u Rwanda ari rwo ruje gukemura ikibazo cy'aba bantu bivumbuye ku butegetsi ibi byihebe, turabyemera, rwagaragaje ko rubifite ubushobozi banagiye. Ingabo z'u Rwanda zizaguma hano igihe kingana iki ko abo bantu batabonetse? Icyo ni kimwe. Noneho ejo niho hagaragajwe amasezerano yuko yarwihishwa yuko perezida wa Mozambique Nyusi yagiranye na Kagame agaragaza ko ingabo za FPR za Kagame zizaguma muri Mozambique muri iriya ntara kugeza mu mwaka wa 2024. Noneho muri Mozambique abaturage bakabaza bati ese amasezerano perezida wayasinyanye na Kagame uri kumwe nandi? Leta ya Mozambique ntimwari muri kumwe, nta muturage wagijwe inama, nta muntu bizi. Aya masezerano yo kujyana inkotanyi zigeze muri 24 mwayasezeranye nandi? Icyo ni ikibazo cya politike muri Mozambique. Ese Kagame uzamuhemba iki? Amafaranga uzamuhemba nangahe? Uzamuhemba iki? Ubu buntu bwawe wihisha iki? Icyo ni ikindi kibazo kiri kubazwa perezida wa Mozambique gikomeye cyane. Noneho Total nayo ikabizame ikavuga ati ubwo aba bantu mutarababona, twebwe dukurikije imibare twakoze, nimba bigeze mu kwezi kwa kabiri umwaka wa 2022 mudashoboye kugaragaza ko umutekano wagarutse burundu, ko abo ngabo bateraga bafashwe, ko nta kindi kibazo kizazamo ngo dutangire ibikorwa, nuvuga ngo tuzabitangira nyuma, tuzatangire gucukura iriya gaze hariya tugarura abakozi mu mwaka wa 2027. Nimuramuka mugaragaje ko umutekano wagarutse, ko abo bantu mwabafashe kugeza ku itariki 20 nako ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa kabiri mu mwaka wa 2022, nuvuga ngo nibura Total twe tuzazana abakozi mu mwaka wa 2025. Ati nibura tukwiha imyaka 3 tukatwizeye ko umutekano wawe wagarutse koko. Ati naho nibirenga mu kwa kabiri tuzabazana muri 27. Naho nibigera mu kwa kabiri mwagaragaje ko umutekano wagarutse, kabo yawutezaga bafashwe, ko ikibazo cyaravuyeho, tuzatangira gukora
muri 2025 mu mwaka wa 2025. ubwo rero kuri perezida Nyusi umwaka wa 2025 ni ikibazo kuri we, ushobora kuzaba adahari, ntazi uko bizaba byagenze. Na Kagame nawe ntazi uko bizaba byagenze, cyane cyane ko n'iryo hurizo ryo gufata abo bateje umutekano akirifite. Zabatese nzafata abasirikare banjye mberekane, nzabica bose se, ngiye kuzana abanyarwanda bice se mvuge ko nabafashe bose? Iryo ni hurizo nawe ari kurwanaho. Mbajyane muri Tanzania, Sadeke iranyemera se kumpa inzira? Ni ibyo bibazo biri hariya muri Mozambique, muri Cabo Delgado. Kagame yagiyeyo agamije inyungu za politiki kugira ngo yereke amahanga yose yuko akomeye mu buryo bwa diplomasi, nubwo abazungu batangiye kumutera hejuru ko ibyo ntacyo bivuze, ko abanyafurika bamwemera kandi ko abishoboye. Hakaba rero n'ikibazo cyo kugira ngo yice impunzi, avuga ati mbonye umwanya wo kwica ziriya mpunzi zose zindwanya, ikibazo mbi nkirangije. Hanyuma agakemura n'ikibazo cya Tanzania, abo nimubangamiye, ishaka gutabara Burundi, igaragaza ko ikomeye, ishaka kumwumvikanisha n'abamurwanya, n'ibindi bibazo byose afite abona bimubangamiye, byano mubangamiye. Nicyo kibazo cy'intambara ya Mozambique. Ariko wakurikiza amahurizo ahari ugasanga ikibazo kiri kugenda kirushaho gukomera, kandi abanyarwanda tugiye kugiramo ibibazo bikomeye cyane, kuko hagomba kunyerezwa abantu benshi, bakoherezwa hariya, bakicirwa hariya, bakagaragaza ko imirambo y'ibyihebe yabonetse. Muri make nicyo navugaho kugira ngo ndatwara umwanya munini. N'ayo makuru dufite kuri iriya ntara ya Cabo Delgado yo muri Mozambique, n'ikibazo cy'umutekano w'u Rwanda n'uburyo u Rwanda rubyitwayemo. Mbese muri make Kagame akaba ari wo bita pompier pyromane mu gifaransa, ni ukuvuga ngo ni rutwitsi, akaba ari nawe ugiye guhosha umuriro, ariko byose niwe biganishaho, kandi ntabwo ikibazo kiroro. Murakoze, ndikumva nasubiza Claudine ijambo. Murakoze muvandimwe Faustin. Amakuru rwose urayatanze, abanyarwanda barayumvise. None Padiri Jean Bosco turi kumwe hano, umaze kumva ayo makuru yose uko bimeze, abanyarwanda tubyitwaremo dute? Murakoze Faustin, murakoze Claudine, kuko ni ibintu bitoroshye. Ibyo ari byo byose Faustin aduhaye amakuru nk'uko abivuze. Iki kiganiro ni radio ikaba ari yo gutabaza no gutabariza abantu. Ubwo urumva ko mu buryo bwo gutabaza twagombye gutabariza abo banyarwanda bafunzwe, bakaba bari kurigiswa kugira ngo bazaje kwerekana imirambo yabo, cyangwa se babafate mpiri bavuga yuko ari bo baba barateje intambara muri Cabo Delgado, mu ntara iriya ntara yo muri Mozambique. Ubwo abo bantu turabatabariza, kandi twagombye rwose kubivuga twivuye inyuma, kuko dufite amakuru nka prizo y'Icyangugu, tuza amakuru yahabereye, ibyo turaza kubigarukaho niba turibone umwanya wo kubigarukaho. Icya kabiri, twagombye gutabaza ingirwa ntumwa za rubanda zo mu Rwanda, abantu bitwa ngo ni intumwa za rubanda, rubanda ikarengana bayireba, leta y'agatsiko cyangwa se y'ibyihebe y'amabandi yitwaje intwaro igakomeza kohereza ingabo zitwa iz'igihugu muri Mozambique nk'uko bigaragara. Ikindi Faustin atavuze kigaragara mu mafoto, tubonamo muri ariya mafoto tubonamo abazungu bambaye imyenda ya leta y'u Rwanda. Ibyaha by'intambara bizakora ninde bizabazwa? Turatabariza n'abo basirikare bajyanwa kwicwa, bajyanwa mu ntambara, bashorwa mu ntambara zitari ukurengera igihugu cyabo, ahubwo ari ukurengera inyungu z'agatsiko kihaye kwigira umupolisi muri Afurika, kwigira umupolisi mu bihugu bya Afurika. Twagombye kandi no gutabariza impunzi ziri muri Mozambique, kuko izo mpunzi barazihiga amanywa nijoro. Twumvise umuvandimwe warashwe ku manywa y'ihangu, ubwo biracyababaje cyane kumva ibintu nk'ibyo ngibyo. Ubwo dukuvuga ngo hari ibice byinshi twagombye gutabariza.
kuko bigaragara yuko u Rwanda rwagoswe n'amabandi yitwaje intwaro n'abantu batagira umutima. Iriya baruwa ya ambasaderi Swinen yatubwira abayibo koko ni abantu badatekereza, badashaka kujya impaka, ni abantu bakunda intambara, ni abantu bakunda imirwano, ahubwo no mu gutabaza tugatabaza n'abanyarwanda ngo bahaguruke birwaneho, bamenye kwirwanaho, kuko ni ibintu bikomeye. Ariko tukanatabaza n'abandi banyarwanda bo hirya no hino kugira ngo bahaguruke bavugize inkuru zije ku mugaragaro, nibibi inkuru zo kuvuga mu matamatama. Naho ubundi bwo ikigaragara Totali iri mu nyungu zayo, Abafaransa barashaka inyungu zabo, Mozambique perezida wabo bigaragara yuko nubwo ari igihugu twari tuzi ko gifite inzira ijya kuri demokarasi cyataye umurongo. Ubwo Tanzania twizera demokarasi yayo, nayo twagombye kuyitabaza, twagombye kugira ibiganiro bindi nko mu Cyongereza cyangwa se mu Giportugal kugira ngo dutabaze cyangwa se tuvugane n'abandi bakorera n'uburenganzira bwa muntu muri za Mozambique, kuko harimo abo dukorana nabo batubwira amakuru, twagombye kubabwira tukabafatanya nabo kuvuga izi nkuru zikamenyekana. Muri make nibyo navuga, dutabarize abanyarwanda bafunzwe bakaba bari kunyerezwa bajyanywe ngo bazerekanwe nk'imirambo y'abishuciwe muri Mozambique kandi ari abanyarwanda bajyanyeyo. Turatabaza abanyarwanda bashobora kujyana muri iyo mitwe bavuga yuko bakazafatwa mbiri, bavuga yuko ari ibyihebe. Tugatabariza impunzi z'abanyarwanda ziri Mozambique, tugatabariza n'abasirikare bitwa ingabo z'u Rwanda zagizwe ingabo z'agatsiko kugira ngo nabo barengerwe. Ariko se ubundi abo basirikare bo ni basirikare nyabaki, aho umukoroneri muri Mali yemeye agakora kudeta? Abajenerali dufite ni bajenerali nyabaki? Mugani w'abavuga ko atari ari inyeshyamba ziyambitse inyenyeri cyangwa se ingegera zambaye inyenyeri. Barimo barakora iki? Bakitabaye aho kugira ngo tubatabarize bakirwanaho bakirukana agatsiko kabatsikamiye nk'uko natwe kadutsikamiye. Murakoze Claudine, ndumva ari ibyo navuga, ariko nanone tugatabaza n'Imana kugira ngo Imana ikomeze ifashe abanyarwanda bazave muri izi ntambara z'urudaca FPR yatuzanyemo, haba muri Tanzania, haba mu Burundi, haba muri Centrafrica, haba muri Haiti. Intambara z'urudaca, intambara zose ziri mu isi harimo abasirikare b'u Rwanda. Ni ibintu birenze imyumvire. Umuntu nibaza abapfa ababyeyi babo barabimenyeshwa. Ni ibintu bibabaje cyane kubivuga, biteye n'agahinda kubitekerezaho, birenze imyumvire n'imitekerereze. Urakoze cyane. Ubwo ikibazo niba nagerageje kugisubiza nuko nagisubiza, kuko twebwe icyacu ni ugutabaza no gutabariza abantu, ni ukuba ijwi ry'abadafite ijwi. Ubwo dukomeze dutabaze ijuru, ariko dutabaze isi n'amahanga, dutabaze n'abanyarwanda kugira ngo bitabare. Murakoze cyane rwose, byose urabiguze. Niba nashkongeraho nanjye agakorogoshwa kanjye, abanyarwanda nibo bababaye, nibo bababajwe. Abo bantu barimo kujyana, bari kubiburirwa irengero, ni basaza bacu, ni babyara bacu, ni abahungu bacu. Banyarwandakazi bari mu Rwanda, muragira ngo twebwe turi mu mahanga uretse kubimenyekanisha hose nka gutya turimo gukora ibiganiro tubivuga, ikindi twebwe twabamarira murakeka ari ikihe uretse kubabwira tuti nimuhaguruke mugende mubaze imbere y'inteko ishinga amategeko, mubaze abo bantu birirwa bicayemo, mubabwire muti abantu bacu barihe ko muvuga ngo muratuvuganira. Kubivuga ku ma YouTube gusa yahariye mu Rwanda ntago bihagije, nimuhaguruke mujyeyo. Revolution ni ngombwa, kari agatsiko n'akabasazi n'akamabandi ntago ari akabajenerali. Bazabica babamare, nibamara kumara abo ngabo bazajya kujugunya muri Mozambique. Abo muri Mozambique namwe nimuvuge mu ndimi zaho ngaho, muze tuganire hano ku maradiyo, ababishobora kuvuga mu ndimi zo kubwira abaturage mumenyekanisha ikibazo cyanyu. Ubu ngubu abakongomani bamaze kubona ko ikibazo kitari abatutsi b'abanyarwanda cyangwa abahutu b'abanyarwanda. Ikibazo ni Kagame n'agatsiko ke bashaka gufatanya na bampatsi ibihugu kugira ngo bakomeze bayore amabuye y'agaciro yo muri Kongo.
rero n'aba Mozambique banyarwanda muri Mozambique ibi ngibi tubabwiye ni inkuru z'impamo nimuze dufatanye tubyandike munyanyagize mu binyamakuru hose mu gihugu aba Mozambique abaturage bamenye ikibazo nyacyo naho ubundi bazatangira babange nkuko abakongomani bangaga abanyarwanda bazanga impunzi ziraho ngaho muri Mozambique kandi namwe muri gukurikiranwa nimufate igihe cyanyu kucyo mufite muze tumenyekanishe inkuru nyazo kuko nabari abamenyekanisha ibihuha ibibeshyo byabo rero tudatinze turimo kugana ku musozo ndumva twabasobanuriye uko byagenze ndumva twababwiye uko twabyitwaramo mu ndimi buri muntu wese akoresha nimuze dukomeze twamagane kariya gatsiko bari abasazi b'amabandi babicanye mu gusoza sinzi niba buri muntu yagira ikindi yakongeraho murakoze murakoze madamu Claudine aje kugira akantu nakongeraho gato uyu munsi ni umunsi madamu Idamange iryamugwiza bavuga ko ari bukatirwe sinzwi niba byabaye kuko hano muri Argentine turi saa 1:48 abakurikira amakuru yo muri icyo gice sinzi niba babivuga bamenye ko nabo turamutabariza kuko yabaye intwari yagaragaje yuko abanyarwanda bagomba kuvuga ibiri kubabaho niba tahaguruka ngo babyivugire nta wundi uzabibavugira turatabariza Shyaka Gilbert kuko uriya mwana yahagurutse avugira impfubyi nta muntu yarwanyaga nta ntwaro yari afite yavugaga amakuru azi kandi ibyamubayeho turatabariza umugore we bakoresheje amashanyarazi ku mudamu ku mumama nakaga n'ukuri turatabariza abantu bo muri segiteri Nduba mu Rwanda muri Kigali arisheveke arakora iki abapadiri bo muri paruwase abo bantu barimo umudamu twite ubwo bamusenyeraho inzu byagenze bite ko nta kintu numva bavuga ese ivanjiri inkuru nziza twamamaza ntago ari yo kwamagana inkuru mbi kuki inkuru mbi zibaho kiliziya nayo ikicecekera niba dutabaza turatabariza abo bantu bose bari kugirirwa nabi kandi bari guhohoterwa nibatabarwe cyangwa se nabo bitabare erega akimuhana kazi imvura y'isi abantu bo muri Mozambique nk'uko bivugaga harimo bamwe bafite amafaranga bafite ubushobozi kugeza ubwo umuntu ahaguruka Kigali akurira indege akaza kugusanga muri Mozambique niba ari abagabo kuko bahora babinyandikira bazagira uzasajya hano muri Argentine ntabwo nanjye namwivuna ntabwo muhaguruke mwirwaneho nimutirwaneho bazabamara kuko bari abantu nibyihebe icyo bazi ni ukwica ntabwo bazi kuganira kuko batazi kuganira nk'uko uriya ambasaderi yabivuze bashaka ibintu byo kugira nabi nimuhaguruke mwirwaneho bantu bo muri Mozambique nimuhaguruke kuba ufite amafaranga ukaba wagendanaga n'abasirikare bo muri Mozambique n'abapolisi ukarinda kwicwa n'ingegera zije mu modoka cyangwa se zije mu ndege ngo nuko ubwo nukuvuga ngo turakibitse mu ubwoba nimushira ubwoba mutinyuke iyo imbwa ishatse kukuruma ukayireba mu maso igira ubwoba nimuhaguruke tuzirebe mu maso inyenzi inkotanyi zizirukanka n'imbwa zitinya induru zitinya ko bazireba mu maso abanyabinyoma batinya ko bababwira ikindi nasorezaho ndasoza ntabaza abo abayisilamu bundi tuzi ko ari idini rigendana n'amatwara ya bya politiki kuki bemera kuyoborwa na ba mufuti FPR yigaruriye bayisilamu nimuhaguruke mwirwaneho nimuhaguruke mugaragaze yuko Muhammad intumwa y'Imana yababwiye yuko umuntu wese iyo atewe yitabara ahubwo agomba gukoresha nuko ashoboye kose kugira ngo yirengere ntabwo ndi gushishikariza abantu intambara ahubwo ndabashishikariza icyo mu kwirwanaho bita legitime defense aho ibintu bigeze ni ukwihagararaho umuntu akirwanaho utirwanyeho baramurimbura baramumara ubwo rero abo dutabarije Imana ibakomeze tuzakomeza tubasabire uku kwezi kwa 11 tuzakora isengesho
rwose tugiye gukora isengesho rirerire. Abo mu muryango remezo wa Kizito Mihigo twateguye isengesho twise, turaza komeza kubashishikariza abantu bashaka kudufasha kugira ngo turifatanye. Ni isengesho tuzajya dukora igihe cyose ku buryo rizaba twaryise gufatanya tugakora irondo ry'isengesho kuva muri uku kwezi kwa 10, ukwezi kwa Bikira Mariya, tukazageza ku bantu ku itariki ya 28 Ugushyingo, ubwo tuzaba twizihiza isabukuru y'imyaka 40 nyina wa Jambo Umugabekazi wa Kibeho abonekeye mu Rwanda. Iryo sengesho abashaka kudufasha badufasha, tugasenga tugasaba Imana. Ariko rero Imana ifasha uwifashije, uyambariza kwishyiga ikagusiga ivu. Tumenye ko Imana yaduhaye ubwenge, yaduhaye amaboko, yaduhaye ibitekerezo kugira ngo tugaragaze yuko turi abantu tudayoborwa buhumyi. Murakoze, kandi nk'uko Faustin yabyifuje rwose, igihe cyose muzanyifuza muzanamamagara mu biganiro, mumenye ko nzaba mpari, nzafatanya namwe kugira ngo dukomeze dutabaza Imana, dutabarize Abanyarwanda, ariko nibyaba na ngombwa dutabare. Murakoze. Ndi kumva Padiri rwose ni ukumushimira cyane, kandi tugashimira na Claudine ukomeje gufata iyi radio televiziyo Ubumwe neza, akaba yarateye mu kirenge mu cya mukuru we nyakwigendera Mama Rwanda Esperance Mukashema, baranitiranwa kandi banaziranyeho ibintu byinshi. Ndikumva umurage wa radio televiziyo Ubumwe uzakomeza. Nkaba ngewe nasaba Abanyarwanda nk'uko Padiri yabivuze cyane, avuga ati n'ugutabaza, ariko Abanyarwanda nibagira ubutwari. Turabizi baratsikamiwe cyane ku buryo nta muntu ushobora kugira icyo avuga. Hari ifoto ya Kagame mu nzu, nta muntu ushobora kugira icyo avuga ari kumwe n'undi muntu, ku buryo ngo abantu babiri, umugabo n'umugore, bareba amakuru kuri televiziyo bagaceceka, umwe akajya mu nzu mu buriri akaryama, n'undi akaryama, ntibagire icyo bavuga. Bakavuga ati wenda ntaza kuvuga nabi, wenda umugore wanjye akaba ari mine akaza kundega, cyangwa umugabo ati buriya arateze. Niko ubu babyise. Ariko ntabwo ibintu bizahoraho gutya. Abanyarwanda baceceka bataceceka bazapfa. Aho gupfa rero ucecetse wapfa uri kuvuga. Nimba mu Rwanda ntaho bavugira, nibageza mu makuru kuri radio televiziyo Ubumwe tuzabakira. Nibageza mu makuru ku bindi binyamakuru, hari za radio zinyuranye z'Abanyarwanda ziri hirya no hino na za televiziyo, bagezaho ayo makuru, ariko ntibapfe nk'ibiragi. Kuko uko gupfa nk'ibiragi nibyo bituma akarengane no gukomeza kwicwa bikomeza. Nimba wenda mu byo Padiri avuze ati gushishikariza abantu intambara sibyo, ariko kwirwanaho nibyo. Ntabwo numva ukuntu umuntu bamunyereza abantu, umuntu bakamunyereza bakamwica, bakakuzanira umurambo, warangiza bakavuga ngo ntabwo nshobora kuvuga ko yishwe na leta y'u Rwanda. Ati ndabibujijwe. Ati niyamye n'abantu bari gukomeza bavuga ko umuntu wanjye yishwe, ukabigirwa n'umuntu wiciwe. Uri kumva ahantu Abanyarwanda bageze. Mu mwaka wa 1996 ubwo inkotanyi zateraga muri Kongo, zafataga abantu mu muhanda, cyane cyane abasore n'inkumi, zikabajyana muri Kongo ku rugamba. Abo bantu bagarutse. Mu makuru yagiye atangwa, mu biganiro byagiye bitangwa ahandi, byagaragaye ko bajya gutera muri Kongo, inkotanyi zaragiye zambukana n'intwaro zigera i Bukavu, zirangije zohereza ibisasu mu Rwanda. Inkotanyi zita zikwiza isi yose, ziravuga ngo dore Kongo iri kuturasa, tugiye gucecekesha ziriya mbunda, kandi aribo bari kwirasaho. Uwo mutego cyangwa se ubwo buryo Abanyarwanda barabibonaga bagaceceka, ariko ababigwagamo ni Abanyarwanda. Mu mwaka wa 2013 mu mutwe wa M23, amahanga arasakuje bati M23 n'Abanyarwanda, ni ingabo z'u Rwanda, ni iz'inkotanyi n'ibiki byose. Ziragenda muri M23 barasa ibisasu mu isoko ku Gisenyi, ni Abanyarwanda bapfuye.
niho baravuga ngo ntimuruzi ko baba nimwita ngo ni abacu ngo ni M23 atari abacu bari kuturasaho kandi ari bo bari kwirasa. Ubu buryo bwo kwirasa ni ikintu kibi cyane, kwirwanisha ubwawe kugira ngo ubone uko wica abantu, ubone uko usobanura ibikorwa byawe. None no muri Mozambique nabyo ni iyo ngeso yo kwirasaho. Ugize umutwe w'ibyihebe ushyizemo abanyarwanda nibo bagiye kugwamo, uzanya abandi banyarwanda, noneho uti turi kurwana n'ibyihebe byabamaze, nimurebe ukuntu dukomeye, kandi bose n'abanyarwanda ari gupfa. Ayo makuru yose ibyo tuvuga abanyarwanda barabizi, n'abana b'abanyarwanda bazi abantu babo barimo bari koherezwa, bo baba bari mu nkotanyi, baba bari muri abo boherejwe mu buryo bw'ibyihebe, barabizi ariko baraceceka. Uko guceceka rero niko kuzatuma abanyarwanda barimbuka bagashira. Nkaba rero mu by'ukuri kugira ngo ikibi kiveho nikivugwe maze urebe ko amahoro adahinda. Nkaba rero nashishikariza abanyarwanda kugira ubutwari bwo kuvuga akarengane bari guhura nako. Nkaba rero numva nabashimira kandi nkaba nabizeza ko andi makuru yose yaboneka tuzajya tuyabagezaho. Murakoze cyane. Mu gusoza nanjye ndongera mpamagarira abanyarwanda aho bari hose, abari mu Rwanda cyane cyane, abari mu Rwanda, abari muri Mozambique, ni mureyajisi. Abakize mukoresha amafaranga yanyu, abadakize nkabo, buri muntu ashobora no kujya kwemprima cyangwa se we agatanga ibinyamakuru byavuzwemo aya makuru yose ya nyayo turimo kubahereza, abaturage bakayamenya, mukabaganiriza, mukabagira uruhande, mukabicarira hamwe nabo, mukabaganiriza, mukababwira buri muntu akoreshe intwaro afite. Dore Idamange yavuze ko agiye gukoresha Bibiliya, natwe turi gukoresha iyi radiyo, ariko abari mu Rwanda, abari aho ngaho biri kubera, ni mwebwe biri kubaho. Ntago tuzajya umuntu nagazajya ateka ngo aguhereze ibiryo nurangiza unanirwe no kubimira. Mu kubimira rero ni ugukoresha ibyo mufite, mukamagana ko karengane, mugahaguruka mukigira aho bigomba kwamaganarirwa, mukava muri quartier zanyu mukajya kubibwira abo bishinzwe, ba gitifu mukabafata mukabiyama, abo bapolisi, abo badepite, uwo Kagame muhora muhamagara, mumusanga aho ari, mumubwire ko murambiwe akarengane. Murakoze, muragahorana Imana.